Papa, mwari muri aha ngaha? Nabashatse mu nzu ndababura. Ndashaka amafaranga yo kujya ku ishuri, ejo baranyirukanye. Ejo barakwirukanye? None iyo bakwirukanye neza ngo ndazeho porogaramu? Nabibwiye mama, sinzi impamvu atakora. Ufata telefone ukampamagara, ukaduhamagara. Simwambujije gufata telefone ngo mbanze ndangize kwiga? Director se nta telefone agira? Iyo umubwira akagutiza ukaduhamagara. Naribagiwe. Bagusabye angahe? Bagutumye angahe? 25,000. 25,000? Wabonye ko asigaye atakimenya no kubara. 250,000 ku ishuri, turariha 25,000. Byahese koko. Bavuga 250,000. Rero iyo murambwira ngo 25,000 ari 250, ubu urimo kandi uyanzoreka kuza ndakwishyurira amafaranga. Ibyo wiga, wiga ibiki? Na mirori? Niga neza. Na mirori wagira ngo rigiye impunzi. Maze ugenda uza urayahonga abahungu. Ndashaka nushika ku ishuri umaze kumuhereza amafaranga, umubwire antelefone tuvugane nawe. Ndamubwira. Nakubwira uzakubeshya koko. Ndamubwira ubwo uraje nawe Twabimeshe. we kwiga nimba byarakunaniye. Menshi ariko waretse nta abandi. kundi umubwire ahita ampamagara. Banza uyaharure ndebe yuko wayabaze. Si 25 se? 20, 250,000 ngo 25,000. 200. Cyangwa nta nubwo uzi amafaranga bagutumye? Ndayazi. Turabikora. Genda ku ishuri. Ndayamuha. Banza urebe amata mu kabati hariya, ubanza unywe. Mama, nawe nanyweye. Genda rero, wacerewe. Mva mu maso, genda, nyaruka. Igitenge cyanjye bakidoze neza. Umwana. Umwana yanjye ngiyo. Kanigendere, igitenge cyanjye, igitenge cyanjye. Uriya mugabo azi yuko yakoranye imitungo ya data. Nzakoresha ibishoboka byose nzamugeraho. Ndahinduka uyu munsi, ndarara nzanye mbohoje imitungo ya data, imitungo ya data Kabera ndayibohoza. Karame, avoka, umva, ndi hafi y'urugo cyane, ndi hafi yo mu rugo cyane cyane. Ngiye kwinjirayo kuko namaze kubibona uburyo ndi bukuremo ibyangombwa. Yego. Noneho hari ahantu ngiye gusiga mashini, hari utuyenzi, niho ndi burambike mashini yanjye. Noneho telefone ndaje nyihishe, ningera ndaguhamagara. Yego. Nimara kugeramo njyewe maze kubona ibipapuro ndaguhamagara, ndakuvugisha. Yego, oya, byose ndabifite, ibimenyetso hano muri mashini ndabona mbifite. Yego, byose birimo hano ndabifite. Yego, byose ndabifite. Yego, ni Kabera. Sawa, murakoze cyane. Noneho nimara kugeramo ndakubwira. Yego, murakoze. Aya, thank you. Ibyo mwigize umunsi ndabohoza imitungo ya data. Azi ko data yamwishe, yica na mama, azi ko ibyacu azabirya, azi yuko nanjye yanyishe. Ndakuziye. Najua ugira ngo ni umuhe. Gumiyo. Nakano ni keza. Uyu muntu muze turi. Genda. Nakano keza. Uyu muntu muze nakano keza. Sheri wigendere mu. Nakano keza. Genda. Genda mu. Haguruka. We. Genda. Uyu ni umusazi yabimena mu mfuko. Mufate tamena ibirahuri. Genda. We. Ndakukubita. Eri keza. Oya. Genda wa. Eri keza. Narakubonye ejo bundi wowe. Umviriza, umva. Mureka tamwikubitira. Mureka. Ndanguna mureka. We, mwigendere. Nakakisi. Shira, none shira hasi. Shira hasi. Ako ndakubaza. Urimo urareba nk'ahantu mwashira bino bintu urabona yuko hagomba kuba wicaye. Ese ubundi reka nkubaze. Kano. Aba we itonde hape. Uri muri iki? Ewe gusarura umuntu mwiza nk'uwo. Kano. Umviriza. Icara hasi nkubwire. Icara hasi hariya nkubarire. Icara hasi ndakubwire. Hariya aha. Hasi naha. Rero iyo ndakubwiye. Okay, nabonye wamenyere cyane. Ngiye kurondera igiti mbanze ndagucanira inkoni werindira. Kandi ibyo yuba reka nza n'igiti nkwabize. Urabona? Ikeja. Alo? Avoka? Impapuro nazibonye ndazifite. Noneho tebuka ukena hahandi kuri twa tuyenzi unzanire na mashini yanjye nahasize irimo bya bimenyetso byose. Sawa mesi. Urakicaye ku meza yanjye. Urakicaye ku meza yanjye wewe. Burya ndibaza yuko ukirisha utamuzi. Ukirisha ntabwo umuzi wewe. Soda. Urashobora kumvira ku meza cyangwa ntayo bivamo. Ndimo ndabaza urambira ku meza ntayo bivamo. Bravo. Bite ko mbona ushaka gukubita uyu muntu. Uyu muntu urabona n'umusazi yaje amenagura ibintu dere bibike. Ubona ibyo mwarakora? Nemvuye kuzana inkoni hariya kugira ngo ndamukangire ndeko ko yosohoka igipangu cyane. Ngiye ko muzi ko atari umusazi akira mashini yawe gute. Ntabwo ari umusazi uyu nguyu. Ni umusazi yasaze ryari? Wowe umuzi ari umusazi, ntabwo ari umusazi. Wewe n'uyu muzinanye gute? Uyu None ubona ari iki? Ubu yaje yigira umusazi hano, wumva ko ari umusazi. Ahubwo ndi wowe namubaza ngo urinde. Naho ntabwo ari umusazi. Niko. Uyu turakorana. Murakorana? Yes. Wewe uri igiki se? Njye ndi umucamanza. Umucamanza? Kandi uriya ni igiki kuri Niwe wowe? wampamagara, nawe turakorana, ahubwo mubaza iki? Aguhamagara atanagira na telefone? Mubaza ayikwereke. Wewe Iriya mukobwa. mashini nzanye niyi, kuko niwe wayintumye. Uyu ni muzimu uyu. Iyi mashini ni iyi computer mbona. Niyiwe kuko niwe uyintumye. Arambwiye ngo nyimuzanire hano, arampamagara ama location, ambwira ko ari aha ngaha nza musanga. Muko, impamvu wigize umusazi ukaza mu rugo rwanje uri giki? Urambajije ngo ndi igiki? Ndakubajije uri giki? Nsubiza. Ntabwo ndi umusazi nk'uko babikubwiye. Uri umusazi? Na telefone umbajije dore ngiyi. Wiki? Nakubwiye. Ntabwo ari umusazi. Kabera uramwibuka? Kabera? Wewe se Kabera umuzi hiki? Nzi neza ko bitagutunguye kumva iryo zina. Kandi nzi neza ko binagutunguye. Kabera, uri igiki kuri Kabera? Nicyo ndimo nakubaza. Avoka. Wabuze igihe naboneye bino bipapuro? Dr. Sigaho. Avoka, ibintu ni biki? Umukino murimo ni biki? Shut up. Ibipapuro biragaragaza yuko hano hantu uri ari kwa se wa Mutesi. Igira hino gatoya. None just Egera yasa nyine. Utangiye kudidimanga se. Oya, si ugudidimanga je avoka, je ndimo ndavuga. Reba hano. Sinkusanganye igihe Bareba, ushaka gukubita bareba. Mutesi. None kari musazi? Muceceke mbabwire. Uyu yishe data. Ngwiki? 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 Data ni Wewe warambonye je nica Kabera je? Data ni Kabera. Vuga, vuga. Wishe data. Beshe nyene beshe. Wica mama, wica na musaza wanjye. None warabihimbye navyo birayoberana, umuntu ntahimba ibintu kandi ukasanga. Uyu ninde ufite iki cyuma? Uyu ni. Ayo ni edit barambesheye. Ubona atari edit? Sawa. Iyo ubona atari edit baeditinze bashiraho ifoto yanje je. Sawa. Erega aranavugana n'isoni. Noneho Erega aranavugana n'isoni. Ngiye guhora. umviriza rero. Banza wumve. None ahangaha abura umugore wawe, ari abana bawe bose basohoka bava mu mitungo ya data. None warabihimbye navyo birayoberana, umuntu ntahimba ibintu kandi ukasanga. Uyu ninde ufite iki cyuma? Uyu ni. Ayo ni edit barambesheye. Ubona atari edit? Sawa. Iyo ubona atari edit baeditinze bashiraho ifoto yanje je. Sawa. Erega aranavugana n'isoni. Noneho Erega aranavugana n'isoni. Ngiye guhora. umviriza rero. Banza wumve. None ahangaha abura umugore wawe, ari abana bawe bose basohoka bava mu mitungo ya data. Inzu Mutesi ni umusazi kuva ryari? Mupfukamisha ahangaha ajya gusora. Umusazi kubw'icyo akeneye kugira. Pfukama ahangaha wa mugizi nabi. Mwebwe musohoka mugire vuba. Mupfukamishe. Musohoke. Muri Imbere y'abana. uko bayubatse. Musohoke sha. Musohoke mwabushwiri. Musohoke. Umugabo ari Abantu baje bateka imitwe, baje bateka imitwe. Ni iki cyabaye hano? Oya mukrimineli. Wewe kama. Oya. Umugabo wanjye hejuru y'amaraso wamenye uracyavuga ngo turi guteka imitwe. No, I don't understand. Hejuru y'amaraso wamenye. Papa warishe. Jewe bana banje sheri umve. Niko madam Kabera uramwibuka? Kabera ndamwibuka ariko twaramushyinguye. Kabera ni data. Ngo nguki? Iki? Kabera ni data. Wanjye? Kabera ni data. Yishwe n'umugabo wawe. Muramu wanjye. Na mama yishwe n'umugabo wawe. Mukrimineli. Mugabo warishe. Banza ndekurenda kuba. Ceceka. Umva ni mumujyane. Umva mujyane uwo muhaguruka namwe Mureke bigendere tugende. Tugende. Muramu wanjye yakoze ibyo wakoze. Tugende. Tugende mugende Yakoze ibyo wakoze muramu. Mugende mugende. Ureke umugabo wanjye. Genda mugende muve mu nzu. Wankora amahano. Nta n'isoni.